Turagira ngo tubashimire urugwiro mwatwakiranye, Imana ibahe umugisha. Haleluya. Ni ubwa mbere mugiye kwigishwa n'umushumba munini cyane. Haleluya. Umwanya wacu ni muto kandi turashaka kuwukoresha neza kugira ngo ibintu byose byateguwe kuri uyu munsi bize kugendane neza. Ndi umwigisha w'ijambo ry'Imana mu buryo busanzwe, nkurikirana uko gahunda zo kwigisha zimeze. Ubusanzwe ibibwiriza standard hashize byari hagati y'iminota 35 na 45, ariko kubera igihe isi yihuta cyane, ubu ibibwiriza bigezweho ni hagati y'iminota 15 na 25 kugira ngo ibindi bintu nabyo bibone uko bigenda. Byose rero turagerageza kubikoresha kandi neza. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 28, tugiye gusoma duhereye ku murongo w'10. Itangiriro 28 umurongo w'10. Yakobo ava i Beerisheba agenda yerekeje i Harani, agera ahantu araharara buracya kuko izuba ryari rirenze. Yenda ibuye mu mabuye yaho araryisegura, aryamaho arasinzira. Ararota abona urwego rushinzwe hasi rukageza umutwe mu ijuru, abamarayika b'Imana baruzamukiraho bakarumanukiraho. Kandi Uwiteka yari ahagaze hejuru yarwo, aramubwira ati: Ndi Uwiteka Imana ya sogokuru Abrahamu, Imana ya Isaka, iki gihugu uryamyemo nzakiguha ubwawe n'urubyaro rwawe. Urubyaro rwawe ruzahwana n'umukungugu wo hasi, uzakwira iburengerazuba n'iburasirazuba n'ikasikasi n'ikusi, kandi muri wowe no mu rubyaro rwawe nimo imiryango yose yo mu isi izaherwa umugisha. Dore ndi kumwe nawe, nzakurindira aho uzajya hose, kandi nzakugarura muri iki gihugu, kuko ndazagusiga ntarakora ibyo nkubwiye. Yakobo arakanguka aravuga ati: nukuri Uwiteka ari aha hantu, nanjye nari ntabizi. Aratinya aravuga ati: erega aha hantu hateye ubwoba, aha hantu nta kindi, ni inzu y'Imana, aha niho rembo ry'ijuru. Yakobo arazinduka kare cyane, kare yenda ibuye yiseguye ararishinga ngo ribe inkingi, arisukaho amavuta ya elayo. Aho hantu ahita Beteli, ariko mbere uwo mudugudu witwaga Luzi. Yesu ashimwe. Haleluya. Ye mwasuwe na Chorale Betel iturutse ku itorero rya Betel. Yego. Kandi kera ntabwo itorero ryacu ryitwaga Betel, ryitwaga Burunga. Yego. Umushumba witwa Kayiranga Theophile, mazina yanjye, ayobora paruwase ya Kamembe, niwe wahinduye iryo zina rya Burunga. Itorero aribatiza Betel, na korali yaho ihita yitwa Betel. Yego. Burunga rikaba ryari izina rya kera. Mushumba amaze gucekinga aravuga turi kubundi Burunga niki? Burunga niki? Yego. Abakuru baramubwira ngo Burunga bituruka ku kurunga ibirunge, kurunga. Ego. Ngo ariko aho hantu ntabwo ari ibirunge ako gasozi karungaga, ngo ahubwo abantu baho bararogaga cyane ku buryo bahita ko barunga uburozi, akaba aribwo bagabura. Ego. Mushumba rero aravuga ati iki kintu iryo zina n'ibisigisigi byaryo turashaka ko byibagirana. Yego. Aha hantu ahubwo haritwa Beteli, ariko iri zina mushumba yarikuye muri Bibiliya. Yego. Muri Bibiliya umuntu wa mbere wavuze iri zina Beteli akaribatiza ahantu ni Yakobo. Yego. Beteli ni izina ry'Iriheburayo, ni izina ry'inyunge rigizwe n'amagambo abiri, bet cyangwa se Abaheburayo bavuga vet na el. Vet, bet bikaba bivuga inzu. El ni izina ry'Imana. Yego. Ni inzu y'Imana. Alleluya. Yego. Ni iki gitumye Yakobo we avuga atyo? Sibyo? Yego. Twatangiriye inkuru ya Yakobo tuyiciyemo kabiri, ariko hari igitondo. Igitondo. Yego. Yakobo na mwene nyina Esawu bazindutse bashaka umugisha uwo munsi, bashaka umugisha. Yego. Umwe ajya kuwushaka mu ishyamba, ajya gushakisha ibimuhesha umugisha mu ishyamba, undi asigara abishakira mu uwo munsi. Abo bahungu barahangayitse cyane. Umwe ajya guhiga, undi mu rugo babaga ihene, barakarangana nyina, iki byose bararangiza. Hanyuma kubera ko Yakobo yagize vuba vuba, abari uzana ibiryo, muzi uko byagenze, birarangira. Papa aramubwira ati umugisha wose wo mu ijuru ni uwawe. Haleluya. Yego. Umugisha wo ku butaka nu, umugisha w'ikirere nu, umugisha wo guhinga, uwo korora, ya amahanga kwikubite, uzaba. Ararangiza neza neza. Sibyo? Mukuru we ngo ahingutse yarahageze, baramubwira ati hari umuntu uvuye aha ngaha, imigisha yose yayitwaye. Mze nta nagakiyagaze, narangije byose nayimuhaye. Esawu ngo ararakara cyane, aravuga ati Yakobo ndamwica, cyasanzwe kinyiba none kirarangije neza burundu. Mzehe na mukecuru bahita babwira Yakobo bati yahize ko kwica, hunga, kizwa n'amagara, kizwa n'amaguru, vuba vuba. Yego. Yakobo arahunga. Nibyo? Murabyumvishe? Yego. Ibyari umugisha biba bihindutse isupu. Yego. Abasore b'iki gihe baravuga ngo isupu iguyemo ubushishi. Yego. Yakobo aramwaragurika, agenda vuba vuba. Bibiliya iratubwira ngo Yakobo cyari igihungu nyagikobwa, cyari igihungu cyifata nk'abakobwa. Kintu yahunganye n'agakoni ngo n'utuvuta two kwisiga gusa. Bibiri. Aragenda burira, hanyuma araryama mu butayu, nta musego, yisegura ibuye. Yego. Yashwaye, yamwaye, ibyiringiro bye byose byatakaye, ari kwicuza ibintu byose yakoze. Byose bihindutse ubusa. Ubwo murumva ibyo bitotsi? Muri kubikurura? Muri kubyumva? Yego. Arindiriye ko cyangwa akomeze urugendo ajye kwa nyirarume i Harani. Nijoro. Haleluya. Nijoro. Ngo ararota. Abona urwego rurerure cyane, amaguru yarwo akoze Hasi, umutwe warwo uhishwe n'ibicu. Ngo abona abamarayika bamwe bari kurumanukaho, abandi bari kuruzamukaho. Hejuru ku gasongero ngo abona Imana, ndetse ivugana nawe. Haleluya. Nubwo wamwaye ariko ndakuruzi. Haleluya. Nubwo ushobewe ariko ndakuruzi. Haleluya. Nubwo byayangaye ariko humura ndakureba. Yego. Nubwo byagusenyukiyeho ariko humura, ijisho ryanjye riri kumwe nawe. Nubwo ibyiringiro byawe byose byirundumuye bikagwa hasi, ariko humura ndakuruzi. Haleluya. Ndakuruzi, ndakureba. Haleluya. Pole sana, komera igihungu cyanjye. Haleluya. Wicika intege, ndacyahari, ndacyari Imana ya Aburahamu, ndacyari Imana ya so. Haleluya. Yego. Nubwo byagenze kwa kundi, nubwo ibyo watekerezaga byashwambutse, ariko ndacyahari, nzabana nawe. Yego. Iyo ujya ntuhaza, ariko humura turajyanye. Haleluya. Kandi nzaguha umugisha, kandi nubwo ugiye utazi, nzakugarura, Haleluya. Haleluya. Ni mu nzozi ngo kirakanguka, arakanguka ati baba we, ati ko naryamye mu marembo y'ijuru ntabizi. Yego. Nahoze ngira ngo ibintu byose byashwambutse, none Imana irimo iransanasana. Haleluya. Imana irimo iranyubaka, Imana irimo irampoza, Imana irimo. Haleluya. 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 Mushumba Kayiranga abatiza itoro ryacu Betel, yagira ngo abantu bose b'i Betel ubu buhanuzi babugire ubwabo. Yego. Babugire ubwabo. Ni Imana yubaka abashobewe. Haleluya. Ni Imana igumana n'abantu batawe. Yego. Ni Imana igumana n'abantu birukanwe. Yego. Ni Imana y'abantu badafite, babuze icyerekezo. Yakobo ntabwo yari azi yacyo, ariko Imana iramubwira iti ndi Imana nta cyerekezo ufite. Yego. Nayo ujya ntuhazi, uri kugenda uyobagurika, uyoboza. Yego. Ntuzi ibizakubaho, inyuma uhasize ibintu bidasobanutse, ariko ndi kumwe nawe. Imana yacu nuko nuko iteye. Sifa kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Yakobo aravuga ati nari nasenyutse we, none iranyubatse. Yego. Nari ndimo ndira, none urampojeje. Yego. Nari nataye ibyiringiro, none urankomeje. Sinarebaga imbere, none amaso yanjye arareba. Haleluya. Sifa kwa Mungu. Avuga ati ibintu sinabyihanganira. Arabyuka. Arabyuka. Yego. Avuga ati ndagira ntese. Afata cya kibuye, acukura mu mucanga, aragishinga, afata twa tuvuta yari yitwaje, amenaho. Haleluya. Aravuga ati aha hantu ndahabatiza, ndahabatiza. Haleluya. Naharyamye ndi mafene, naharyamye nta cyiringiro, naharyamye umutima udiha. Haleluya. None nkangutse mfite ibyiringiro, umutima utuje. Haleluya. Numvishe ijwi rimbwira ngo ejo ni heza, Imana iraje ibigenze neza. Alleluya. Aha hantu iransezeranije ngo nzagaruka, nzongera kunyura muri iyi nzira. Alleluya. Igihe cyose nzagarukira aha hantu hitwaga Luzi, ariko nzasange hitwa Betel, inzu y'Imana. Sifa kwa Mungu. Niki kiri i Betel i Kamembe kandi kikaba na hano mu Gatenga? Ni Betel. Hari urugo rw'Imana, hari inzu y'Imana. Haleluya. Yego, iracyahari, iracyahari. Yego, rwa rwego ruracyahari. Haleluya. N'intumwa z'Imana ziza kureba abantu baje hano nta byiringiro, ziracyari kuri rwa rwego. Abantu baje hano nta cyerekezo, za ntumwa z'Imana ziracyaza. Haleluya. Sifa kwa Yesu. Mfite abagabo bampamiriza hano kubivuga ngo naje aha ngaha nzaha bwa mbere, nanjye nta cyerekezo cyari gihari, ariko nahavanye icyerekezo. Sifa kwa Yesu. Sifa kwa Mungu wetu. Haleluya. Yesu yarakoze. Yesu arakarama. Betel, inzu ye. Iyi gahunda y'Imana si ya Yakobo gusa, si ya Yakobo we wenyine. Iyo ugiye mu gitabo cyo Kuva igice cya 25 ku murongo w'8, Imana yabwiye Abisiraheli imaze kubakura mu Egiputa, bari mu butayu, batuye mu mahema. Sifa kwa Yesu. Irababwira ngo ndashaka ko nanjye munyubakira ihema. Haleluya. Ngatura hagati ya nkagira inzu hagati y'amazu ya. Haleluya. Nkunda Imana yo mu ijuru. Nkunda Imana yo mu ikunda guturana natwe. Ikunda guturana natwe. Aba bantu ngo bari batuye mu mahema. Nayo iravuga ati ntacyo, nanjye ndaza mu ihema. Nanjye ndaza mu ihema. Haleluya. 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 Yo. Abarokore barimo bakura nkanjye na ba Samson. Yego. Mwebwe muzi ko Imana ivugira mu mazu nkaya. Mwebwe musenga mupfukamye ku bintu nk'ibi. Twebwe tuzi ko Imana ivuga tukiryama, ikagusanga ku buriri bw'imbagara bw'ibyatsi, ikavugana nawe nguko yasanze Yakobo aryamye mu mucanga. Yego, nta matora, nta musambi, nta ki. Haleluya. Ariko naho ikahaza. Haleluya. Haleluya. Igo nta nzu n'imwe Imana yatinya kwinjiramo. Ntayo. Ibe ihengamye gutya, ibe urugi iraza. Yo iraza. Kandi ikamenya umuntu uryamyemo, ikamuvuga mu izina, ikavuga ngo Laurence we, nubwo akazu gapengamye ariko nzi ko uryamyemo. Haleluya! Kandi ndakuzi, yego, kandi sinzi izagumaho, kandi hazaza indi, yego. Sifa kwa Mungu. Haleluya! Ndanibwira ko urusengero rwa mbere rwo mu Gatenga ntabwo ari uru nguru, ntabwo ari uru. Ariko no mukabanje mukabanje yarahamagaraga ikavuga ngo ndabazi. Haleluya! Yego, kandi ikavuga ngo nimurarame. Yego, urwego rwanjye ntabwo ruhera hasi gusa, rugera he? Ni urwego ruzamuka. Muzazamuka, muzazamuka. Haleluya! Aha mu Gatenga baza kuzamuka, none bari muri uru nguru. Yego, ariko uru nguru narwo twazamutse turajya mu rundi. Haleluya! Sifa kwa Yesu. Yego, ejo nabwiraga mushumba ngamubwira ngo uru ruri kuturusha gutya tugiye kubaka, Yesu natinda kugaruka mu myaka 30 narwo tuzabona rudakwiriye, tuvuge ngo turazamuka. Haleluya! Sifa kwa Yesu. Haleluya! Niko Dawidi yavuze. Uru rusengero tuvuze rwo mu butayu, yego, rw'ihema ryimukanwaga, bakongera bakaryubaka muri bya byumba byabyo bitatu, bagashyira isanduku y'isezerano hirya mu cyumba cyo hirya ahera cyane. Ibikoresho barabikunjaga, bya bikoresho byimukanwa, n'ihema bakaritwara, bagira gutyo barabyimukana, bagiye ni Kanani barabitwara, hanyuma ibintu biguma gutyo. Abisiraheli bageze mu gihugu barazamuka sana sana. Imana yarabasezeranije umugisha. Nimugerayo muzahinga mweze, muzubaka amazu, muzatunga mutunganire. Biraba birarangira. Sifa kwa Yesu. Haleluya! Dawidi nawe avuye ku bwungeri bw'iki bw'intama, avuye mu kuba afande mu gisirikari, aba umwami wa Isiraheli, nawe iterambere rirazamuka, yubaka inzu nziza cyane y'imyerezi. Imyerezi. Ariko bukeye ngo arahindukira. Arahindukira. Avuga ati data we, Imana imbabarire. Imana imbabarire. Muzi ko twese twateye imbere. Sifa kwa Yesu. Ati kugeza aho dutuye mu mazu y'imyerezi, Imana ikaba igituye mu ihema. Imana itubabarire. Yego, ahita atumira abenjeniyeri vuba vuba cyane, bakora amakoroki, bakora amaplan, akora gahunda yo kubaka. Sifa kwa Yesu. Haleluya! Haleluya! Imana ni Imana ituzamura kugira ngo nayo tuyizamure. Yego, ni Imana ituzamura kugira ngo nayo tuzamure icyubahiro cyayo. Sifa kwa Yesu. Haleluya! Haleluya! Bwana sifiwe sana. Urwandiko rw'Abakorinto rwa mbere igice cya 3 ku murongo wa16 haranditse ngo ese ntimwari mubizi ko burya. Sifa kwa Yesu. Haleluya! Icyatumye mbicira ijisho, haleluya, nkabahamagara nkabazana aha hantu, nagiraga ngo mube urusengero, haleluya, rwera, nture muri mwebwe, ngendere muri mwebwe, nkorere muri mwebwe. Mwari mubizi ko burya ari icyo nashakaga. Sifa kwa Yesu, haleluya. Burya rugomoka n'urusengero rwera rw'Imana. Umwuka w'Imana atuye muri we. Burya Stefania ni urusengero rwera rw'Imana. Umwuka w'Imana aba muri we. Sifa kwa Yesu, haleluya, haleluya. Yego, nabaye urusengero rwera, ntuwemo n'umwuka w'Imana. Iyo ndirimbo ntimuyizi? Nabaye uruse rwe ntuwemo n'umwuka wi, aleluya. Niki Imana ishaka kubarokore? Nuko babyumvane neza, bakabisobanukirwa neza. Yego, kuri urusengero uru mwari mwabona ruva aha uru. Yego, kandi umurimo w'Imana uri he? Uri iwanyu, iwa, yego, muri nyumba kumi, nibyo, mu midugudu, mu kaga, mu tugari, mu mirenge, ku isoko aho mwirirwa, sibyo? Mu kimotari aho umotara, sibyo? Ndabeshye? Niwo umurimo w'Imana uri. Sifa kwa Yesu, haleluya. Kandi Imana irashakayo urusengero rwayo, haleluya, kandi rukwije impumuro nziza. Sifa kwa Yesu. Kandi abantu babona bakavuga ati uru ni urusengero rwera rw'Imana, haleluya. Sifa kwa Yesu, sifa kwa Yesu, haleluya. Imana rero ishaka urusengero rwayo hehe? Mu ndege. Indege igenda ibirimo intumwa y'Imana, haleluya. Yego, muri bisi irimo igenda habe harimo umukozi w'Imana, ibakwizeho hose. Sifa kwa Yesu wetu. Bwana sifiwe sana. Aha, bikavuga rero ahantu hose nabonye urusengero hose urarwibwira, urarwibwira. Iyo ari urw'abayisilamu waruyoberwa, iyo utambutse uravuga uti uyu ni umusigiti. Urusengero rw'abakatolika waruyoberwa, iyo utambutse uravuga uti uru ni urusengero rwa. Insengero zacu nazo iyo utambutse urazibo. Urusengero ruriranga, ruriranga, haleluya. Ya, agace gakurikiye wa murongo wacu karavuga ngo aha, umuntu rero watsemba urusengero rwi ngo nayo ya aha. Sifa kwa Yesu, sifa kwa Yesu. Iko uru rusengero kurutsembaho ntabwo byoroshye. Uru narwo ibirutsembaho birahari, kandi ni byinshi. Ni urwo kurindwa cyane cyane ko rwo ari urusengero rugenda, ni urusengero rumuvinga, haleluya, rukwiriye kutabaho ipfunwe cyangwa umugayo aho ariho hose. Sifa kwa Yesu. Tugiye gusenga, yego, turasenga kubiri, kangahe? Kabiri. Ubwa mbere. Haleluya. Ubwa mbere. Yego. Hariho abantu muri iri teraniro. Iri teraniro. Nibyo? Aha. Yesu ashaka gushingira urwe ngo bazamukireho. Bari hasi mu kibaya. Baryamyeyo kandi barashobewe. Yego. Nta byiringiro, nta cyerekezo. Yego. Ejo hazaza ni mu mwijima, ariko Yesu arashaka kubashingira urwego bazamukiraho. Sifa kwa Yesu. Haleluya. Abo nibo nshaka bwa mbere. Abahari kandi ntimuntindire. Yego, mwanya wacu ni mutoya. Muhaguruke musengane namwe. Yego. Natungurwa ntabahari. Yego. Uracyabaza umutima? Yego. Ndagushaka. Ndagutegereje. Yego. Ngwino hano. Yego. Come here. Yeah. Wait. Sifa kwa Yesu. Shakundi. Ego. Ngwino. Nuku nanjye naje. Karibu sana. Barikiwe. Bwana sifa sana. Yego. Yego. Nza ntabwo nari nzi ko haje umubwiriza butumwa, nta n'umuntu wari ubizi, nta muntu wari uzi ko haje umushumba, reka data, nta muntu wari ubizi, nta muntu wari uzi ko haje umuvuga butumwa, reka data. Ariko nuko twaje. Yego, n'abariya bashumba nuko baje. Yego. Karibu sana. Haleluya. Nta wundi? Yego. Sawa. Ndarike abashumba dusengere abangabo. Yego. Mana data wa twese, mu izina rya Yesu Kristo turagushimiye. Uyu munsi uduhaye umugisha n'ihirwe, kuko ijambo ryawe ryururutse kandi rigize ububasha. Ngaba bene data babyemeye ko bamaze igihe kinini mu gihugu cy'umwijima, barorongotana mu byaha, bafite agahinda kenshi, nta cyerekezo bafite. Babyemeye imbere y'Imana kandi bahagurukijwe no kuza gupfukama ngo bace bugufi. Natwe turabasengeye mu izina rya Yesu, tubarambitseho ibiganza. Amaraso ya Yesu nabeze, nabatunganye, nabagirire neza. Uhereye uyu munsi amaso yabo nahumuke, amatwi yabo niyumve Imana, amazina yabo nasibwe mu gitabo cy'urupfu, niyimurwe yandikwe mu gitabo cy'ubugingo. Kandi bazaba abagabo bo guhamya Kristo, bazakorera Imana, bagira icyerekezo cy'ubuzima. Imana ibagenda imbere, ibaha amahirwe mu buzima, ibaha agakiza kuzuye, bazaba abakozi b'Imana. Urakoze Mwami, ko ijambo ryawe ari ukuri, ijambo ryawe ni urumuri rumurikira abantu, kandi rimurika ntacuza umwijima, umucyo ukaboneka. N'uyu munsi turawubonye, tuguhaye amashyi n'impundu, abera b'itorero kugikora mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen. Yego. Yaha. Sawa. Yego. Yego. Abashumba bakiri hano, mureke muhaguruke dusenge abitorero twese. Yego. Yego. Turi intumwa, ibi ni ibintu bizwi mu cyimbo cya Kristo. Ibi nibyo byatumye Kristo aza gutura muri twe, muri twebwe, kugira ngo iby'abisi bifuza babitubonemo n'abadashobora kuza hano mu rusengero, ariko babitubonemo mu modoka, babitubonemo mu kazi, babitubonemo aho twirirwa, aho dukorera. Turasaba rero ngo mwansengero mwe zitari hano zijya hanze, zitumwe hanze, ahariho hose. Haleluya. Mugaragaza impumuro nziza. Niko kazi k'abarokore, nibwo butumwa bw'abapentekoste. Yesu ashimwe cyane. Mwongere mwakire bushya umuhamagaro wacu, kandi muwugenderemo. Kansabe n'ubundi Mshumba Shadrach, usengere itorero ryongere ryakire umuhamagaro. Mana, turagushimiye mu izina ry'Umukiza wacu Yesu watwambiwe. Itorero ni iryawe, wariguze igiciro cy'amaraso yawe, kandi urarikunda, uryitaho uko bwije n'uko bukeye. Turagushimira Kristo Yesu Mwami. Turashaka ngo wicare muri iryo, ukomeze gukorera muri iryo, kuko tubonye neza kuko turi insengero zawe. Aba bose baraha imbere yawe Yesu, ukeneye gutura muri bo. Bona ubuturo hagati mu buzima bwabo, bona ubuturo hagati mu buzima bwabo. Abagabo ubona ubuturo mu buzima bwabo, abagore ubona ubuturo mu buzima bwabo, abahungu n'abakobwa ubona ubuturo mu buzima bwabo, abaririmbyi ubona ubuturo mu buzima bwabo, abakozi bawe uture muri twebwe. Yesu turagukeneye iminsi yose, abantu baragukeneye. Ture muri twebwe, Mwuka Wera amanuke muri twe, atuyobore Yesu. Jambo ryawe rimurike muri iyi si y'umwijima dutuyemo, rikomeze kutuyobora mu kuri kose. Tubisenze tubyizeye kubikoze mu izina rya Yesu. Amen. Mwami Yesu nashimwe cyane. Ayo mashyi muyongera Imana cyane. Yesu nashimwe. Mwumvise insengero z'Imana ngo muri insengero zigenda. Uru rusengero ruguma hano, ariko urusengero wowe umutima wawe muri insengero zigenda. Yesu nashimwe cyane. Imana izatura muri twe, igendere muri twe, ikorere muri twe. Yesu ahabwe icyubahiro. Hariya mu isoko, hariya ukorera, uru rusengero rw'Imana. Kandi twabyumvise ngo urutsemba n'Imana izagera gute? N'Imana izamutsemba. Imana irinde ubugingo bwawe, ukomeze wisengere, uhagarare neza, ucunge izamu ry'ubugingo bwawe, kugira ngo urusengero ukomeze kuba urwera mu maso y'Imana. Yesu nahabwe icyubahiro. Ntagira ikintu cyanduza urusengero rw'Imana, kuko umwuka w'Imana aba muri twe, azaba muri twe, agendere muri twe, akorere muri twe. Yesu nahabwe icyubahiro. Imana ishimwe ko turi insengero z'Imana, insengero ziri mobile, insengero zigenda, insengero zimuvinga, insengero Imana ikoresha ishaka. Yesu ahabwe icyubahiro. Imbaraga zivuga butumwa muri itorero rya Pentekote ni imbaraga zitiganwa, ni ibintu by'umwimerere Imana itanga bitatewe n'abantu. Yesu ashimwe. Ibaze aho Imana ihagurutse umuntu yibereye mu kazi ke, aryohewe, yumva rwose amashure yeramo, mbese yarize ava mu muryango mwiza. Imana ikamuhagurutsa muri Suwede ati jya muri Kongo, jya mu Rwanda, jya i Burundi, jyana ubutumwa. Ititaye ku mashuri yawe, ititaye ku mafaranga ukorera. Hariya mu Nyarugenge mu Gakinjiro haje umumisiyoneri yaguye muri Kenya, yitwaga Isiraheli, yari umuhinde, yari professor. Ariko igihe kimwe, ibyo nibyo ntago ari byo numvise, sinabyo nasomye mu bitabo, yabivuze ari ku cyumweru yaje kutwigisha, aratubwira imbere ye haje ibintu bibiri. Haje kuba ministre wa interieur mu gihugu cyabo, hanaza n'irindi jwi rimubwira kwa pastor. Biza imbere ye, urumva akazi nk'ako gatanga amafaranga. Ariko upasiteri rimwe na rimwe abantu bagira ngo, ariko Imana ishimwe mu nsengero z'Imana. Yahisemo gukorera Imana, ni nabyo yapfiriyemo. Aragenda nkajya mureba, nari nkiri mutoya, nkamureba ibintu avuga. Yari afite Bibiliya nk'izi zacu nk'ishure nk'enye. Ndavuga nti Mana yo mu ijuru, numvaga nakira mu mibare. Turumva ukuntu yahombeje kiriya kintu, biriya bishuri ahombeje, yapfushije ubusa. Nuko abantu bajya mu mibare, ariko imibare yacu itandukanye n'iy'Imana. Muri insengero z'Imana, haleluya, kandi Imana itura muri mwebwe. Korera Imana ukifite uburyo, korera Imana ugihumeka, nturangarire mu isi, emera Imana igukoreshe mu izina rya Yesu. Umwami ndahabwa icyubahiro. Korali Beura bihute n'indirimbo imwe bihuse, indi na yasigaye bihuse cyane. Hanyuma tugiye kwinjira mwanya mwiza wo gutanga amaturo na kimwe mu 10, kandi turabikora twumva indirimbo. Turashimira Imana ikomeje kuduha ibihe byiza n'amagambo meza yo gukangurira.